Ikindi kibazo kijya kibaho ni ikibazo cyo mu itangazamakuru, bakenera indirimbo z'abahanzi bagafashe, bazamutse cyane kurenza new generation. Ngo ok, murakaza neza rero nanone kuri YouTube channel yanyu ya Ira Official. Nk'uko mubizi, wa muhungu wanyu Iradukunda Jiva, uwo nguwo rero mumaze kumva bamwita Mr Kudi, ku rubuga rwa YouTube bamwita Mr Kudi Official. Ni umwe mu bantu bakoranye showbiz y'ejo bundi ndetse n'itsinda rya RBA. Ni umuhungu nyine ufite impano yo kuririmba by'umwihariko. Nyine njyewe iyo umuntu afite impano ndamuvuga nyine, mba numva ari ahantu yakura igihugu cyacu akageza, kuko nyine impano ni ikintu cyari gikomeye cyane, impano ni ikintu utakinisha cyane nyine. Noneho by'umwihariko ko uyu muhungu we nabashije no kuba namwumva na Radiyo Rwanda RBA, nayo imuha time nyine, bagira ibibazo bamubaza. Gusa ibibazo bamubajije, iki kibazo yagisubije neza cyane ahangaha mu mbogamizi bahura nazo. Izi ni zimwe mu mbogamizi nawe uri kunyumva, niba ufite impano nawe wahura nazo. Ku bashaka ibikoresho byiza kandi byoroshye kubikoresha kandi binahendutse, haba ibyo mu muryango nyine cyangwa se ku content creator, haba ibyo mu ngendo nk'amashakoshi muri kuyareba aho ngaho imbere, y'abagore, iby'abagabo, kogosha, tondeuse n'izindi mashini, haba microphone, by'umwihariko nyine ibikoresho byinshi cyane, wahamagara kuri nimero uri kureba aho ngaho twabikugezaho. Ngo ok, niba umaze kubyumva rero, ubundi ino sisitemu yacu hari ukuntu ikora, ugasanga niba umuntu afite impano yo kuririmba, ni ibintu biri aho ngaho nyine, baramufashije, bakamusupportinga. Gusa iyo utabonye umuntu ugusupportinga biba bigoye kugira ngo uzazamuke. Kandi noneho uzajya kumva natwe tubigiramo uruhare twebwe abaturage, uzajya kumva abantu babiguhamagara ku maradiyo atandukanye, urugero nka Kiss FM, bagera bakakubwira ati: "Tubwire indirimbo ushaka tuyicurange." N'andi maradiyo akomeye cyane ajya abikora cyane, akabwira abantu: "Mutubwire indirimbo mushaka tuyibacurangire." Wowe ugahita ugenda ugahita uvuga ati: "Ndashaka indirimbo ya Kevin Kade." Kevin Kade se ko ari umusitari tumuzi natwe tuyizi, wayihoreye ukavuga umwana muturanye w'umujene ufite impano wazamuka nawe wagize amahirwe agafata ibihangano bye akabishyira kuri YouTube. Nk'ubu ngubu njyewe mu minsi ishize niwe mpamagara Kiss FM byibuze numve ko bancurangira indirimbo bita Crazy Mix ya Bam Official, nubwo batabashije kumfata. Ubwo ngubwo nibageraho bakamfata nzababwira bayicurange, nibatayicuranga bacurange With You ya Dieze and Africa. Nyine mani mujya muteza imbere, mwiteze imbere. Nimba umuntu agusabye indirimbo ari bucurange kuri radiyo, wavuze indirimbo y'umujeni uzi ukiri kuzamuka utazi nyine, ku buryo reba njyewe nk'indirimbo ya Mr Kudi ni indirimbo nakunze cyane, ndetse nanayijya kuri YouTube ku byo bita Vidmate ndayidownloading, ubu ngubu ndayifite muri telefone yanjye. Ni indirimbo nziza cyane bayita Umugaragu w'Ijipo, narayikunze cyane. Umwana afite imana, namwe mugende mu murema. Hari igihe umuntu avuga ibintu ukagira ngo ari kwamamaza, gusa mwana uyu mwana afite indirimbo. Noneho ariko asubiramo indirimbo z'abandi, ndaje bumwumvishe n'ubundi mu kanya mu kiganiro yagiranye na RBA, ndaje mbumvishe indirimbo ari kuririmba. Ni umwana ufite impano pe bya nyabyo, kandi nibabwira mu byumve. Kandi noneho ikindi, namwe mani mwikosore, nimba umuntu agusabye igihangano cy'umuntu, ujya kuzana ibintu bya Diamond Platnumz, barazwi, bariya turabazi. Vuga umujeni muturanye cyangwa muziranye, inshuti yawe ifite ibihangano, n'undi muntu utarazamuka nyine natwe tumumenye. Mani ndabakunda cyane rero, kugenda ukora subscribe muri muhungu wajya dukunda Jiva. Ciao ciao. Sinakubeshya ntibiba nabipanze, sinakubeshya nanjye biba bintunguye. O mama, namenya ko nabaye umugaragu w'ijipo azababara, yeah. O mama, namenya ko nabaye umugaragu w'ijipo azababara. Yeah. Mere namenya ko nabaye umugaragu w'ijipo azababara. Watangiriye ku iyihe ndirimbo? Umaze gutangira, utubwiye ko hashize amezi 5 utangiye, watangiye ku iyihe ndirimbo? Yeah, natangiriye ku ndirimbo yitwa Higa, yeah. Niyo ndirimbo yanjye ya mbere nayikoreye mu Bisomezi Record, yeah, nibo bayinkoreye kabisa. Dore gato twumve ku ndirimbo yawe ya mbere. Higa hahirwa uzagutsindira, onanana ah, vraiment nazabayisondetse onanana nari hano bavuga, yeah. Byibuze gake umukubye, yeah. Ni inshuro eshatu onanana na higa, you look so beautiful, higa higa uteye byihariye, higa higa, I want to see you baby. Indirimbo yitwa Higa. Ni Higa w'umukobwa, ni Higa, ni izina gusa watekereje? Oya, ni Higa Sharon. Higa Sharon. Muri ya myaka yo hambere wakundaga kuririmba izihe ndirimbo? Mbona hariyo nakundaga kuririmba yitwa Umbabarire Mawe, yeah, nayo ni indirimbo nziza yakunzwe cyane ya kera, yeah. None se hari uburyo abantu baririmba, udukubita agace gato tukubitaho n'akandi, ku buryo wenda nko mu munota umwe uraba uririmbye nk'indirimbo nk'eshatu muzo wakundaga mu za kera? Iya mbere. Inkoko zitangiye kubika, umuseke utangiye kwe, imisambi itangiye guhiga. Wararibwaga cyane ubwo wababaraga umubiri wose, ubwo waburaga ibyicaro mawe. Umbabarire mawe, umbabarire mawe. Izuba rirarenze, ibimwe y'abashumba, inka z'iwacu zira.